inzozi n'intego zaba z'igihe gitoya cyangwa z'igihe kirekire zifitanye isano n'imibereho akazi ubuzima bwiza cyangwa se umubano ariko kugera ku ntego ntibivuze gusa kugira ubushake bwo guhindura cyangwa se guhinduka ahubwo bisaba ubundi buryo burenze ubushake ndabasuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life ni mu gice cyacyo tubagezaho iby'iterambere rya muntu n'umutsi wa none tugiye kurebera hamwe uko wagera ku ntego zawe kandi bikoroheye mbese turarebera hamwe intambwe z'ingenzi zo kuzigeraho ndetse no kuzikomeza zigakomera rwose kandi zikavamo ibintu bihambaye ngewe wakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist by ikaze hari intambwe ushobora gukurikiza aho ugenda ugira intambwe ntonto zigana ku ntego zawe nini kandi ukabyishimira cyane mu gihe ugeze ku ngingo imwe cyangwa sindi izi ngingo rero zikurikira zishobora kugufasha kugera ku ntego zawe kandi byihuse ingingo ya mbere ni ukwiyumvisha intego ushaka kugeraho iki ni ikintu cy'ingenzi ukwiye guheraho kwiyumvisha uko uzaburi nyuma yo kugera ku ntego zawe n'intambwe ya mbere ikomeye cyane tekereza ku buzima bwiza ushaka kugeraho ibitandukanye mu buzima bwawe cyangwa se ibyo wifuza kugira ibi ngibi bizatuma udatinda ku mwanya wo kureba uko utera imbere ukabaho ufite intego ndetse n'umurava wo kugera ku cyerekezo cyawe kuko nyine ubu byiyumvisha ukibona uri kuri icyo kintu wakigezeho rwose ubuzima bumeze neza bikaba byatuma rero nonaha ugira umuhate ndetse n'umurava wo kubigeraho ingingo ya kabiri niyo kugabanya intego mu bice bitandukanye intego nini ushobora kuzikuramo intego zigiye zitandukanye ntoya zigufasha kugira intambwe zifatika mu nzira uganamo mbese ku rugendo rwawe rwa kure reka tuvuge ko wifuza kugira ubuzima bwiza mu bijyanye n'imirire aho ushobora gutangirana n'intego y'ibyo kurya byiza mu gihe cy'icyumweru bityo bityo ukazakomeza rwose wisanga ufite ubuzima bwiza bujyanye n'imirire cyangwa se nyine ufite uburyo bwiza bwo gufatamo amafunguro kandi ukuryoheye ariko uba wahereye ku ntego ntoya ukabihera mu cyumweru ugakomeza mu kwezi gutyo gutyo kugeza bibaye ubuzima bwawe bwa buri munsi ingingo ya gatatu ni ingingo ijyanye no gushaka ubufasha icyerekezo cy'abantu bari hafi yawe ni ingenzi cyane mu rugendo rwawe rwo kugera ku byo wifuza kugeraho cyangwa se nyine intego zawe kuko hari igihe urugendo rw'intego zawe rusaba ubushake bw'abandi bantu b'ingenzi mu buzima bwawe bashobora kugutera ingabo mu bitugu bakakubaza ibijyanye n'urugendo rwawe ndetse bakanagushyigikira ni ngombwa rero kwibuka ko hari abantu bashobora kugufasha mu rugendo rwawe rwo kugera ku ntego zawe bityo bizagufasha kuzigeraho vuba ingingo yindi ukwiye kwibuka mu rugendo rwawe rwo kugira ibyo ugeraho cyangwa se kugera ku ntego zawe niyo guteganya inzitizi zitandukanye mu gihe utangiye kugera ku ntego zawe hari igihe usanga bibangamye cyane bitewe n'imbogamizi uhura nazo muri urwo rugendo ibi rero ni byiza kutekereza uko wazirinda cyangwa se uko wabyitwaramo igihe zabaye cyangwa igihe zaje ushobora guhindura urugendo rw'intego zawe cyangwa se ukongera ku byo uhora wifuza kugeraho ibi byose rero ni bizagufasha ariko ubanje guteganya ko hari inzitizi uzahura nazo ibingibi nugerageza kubikora intego zawe uzazigeraho ndetse nunahura n'ibikubangamira ube warabiteganyije ndetse ufite uburyo butandukanye bwo guhangana nabyo indi ngingo ni ingingo ijyanye no kwishimira intambwe ugenda ugeraho kuba intego zawe hari nini cyane kandi zifite uruhare runini mu buzima bwawe kwishimira intambwe iyo ari yo yose umaze kugeraho bigufasha kugera ku ntego ikwikiraho ibi ngibi rero bishobora kuba mu buryo bwo kwigurira icyo wifuza cyangwa se ikintu gishimishije cyo kwizihiza intambwe umaze kugeraho ndakwibutsa ko bino nubikora utazacika intege ndetse utazarambirwa kubera ko dutoye ugenda ugeraho uzaba ugenda utwishimira bityo biguteza imbaraga ndetse n'umurindi wo gukomeza urwo rugendo rugera kuri bya bindi binini ushaka kugeraho uzabyibuka rero kwishimira ndetse no kwizihiza dutoye ugenda ugeraho ubundi uzambwira nyuma nimugana ku musozo kugira intego zihamye zishoboka kandi zituma urushaho gutera imbere ni ingenzi cyane kubera ko iyo zimeze gutyo biroroha kuzigeraho kubishyira mu bikorwa rero uzabanza ubishyire mu nyandiko hanyuma ugenda ubigerageza gahoro gahoro
ndetse no kugenda usaba inkunga z'inshuti cyangwa se nyine n'abanyamuryango bawe bashobora kugushyigikira ndetse no kwishimira intambwe ntoya ugenda ugeraho muri urwo rugendo bizarushaho kugufasha kuzigeraho neza kandi bikoroheye ndetse vuba. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Gace tubagezeho iby'iterambere rya muntu cyangwa se personal development. Twareberaga hamwe buryo ki wagera ku ntego zawe kandi bikoroheye, mbese ibintu udakwiye kwibagirwa muri urwo rugendo. Niba wabikunze kura like, kura subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana n'ubundi buri munsi ibyo tugenda tubategurira ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Ndakwibutsa kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Hanyuma ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo ndetse n'icyumva twazagarukaho ubutaha utwandikire muri comment. Mbibutsa ko kandi tubahuza n'inzobere mu by'imitekerereze, mbese ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire. Ubaye ukeneye kugira uwo muvugana rero bitewe n'ikibazo waba ufite, watwandikira tukagufasha unyuze kuri adresse tuba twashyize aho munsi. Ushobora kutwandikira cyangwa se ukanaduhamagara nta kibazo. Hanyuma rero njye wakusanyirije ibindi bikandi wabibagezagaho, ndi Muhire psychologist, naho utambukindi kiganiro.